Amahoro y'Imana wowe kuri dukurikiye, twizere ko umeze neza cyane kandi ukomeje kugenda ugubwa neza mu bice bigiye bitandukanye uherereyemo, by'umwihariko abafana b'ikipe ya APR. Nyamukandagira mu kibuga cy'ikasi imitutu epi yarangiye kubapima, ngiye kubapima. Ntabwo ari ibintu bigoye, ni ibintu byoroshye. Wowe uri kureba iyi videwo, kanda like gusa, nta kindi. Nushaka videwo ubundi ubone kumva ikiganiro, icyo bita like, kanda like. Nibiba byiza no muri comment mutubwire muti "Nyamukandagira turahari". Hari abantu numvishe batangiye kuvuga bati "Nyamukandagira, Nyamukandagira yabuze, yabuze", ngo abafana b'ikipe ya Rayon Sport rwose ngo babazimije cyane, ngo ikipe ya Rayon Sport ngo yazimije Nyamukandagira. Ariko ndagira ngo abafana b'ikipe ya APR namwe akanya mubonye mubigaragaze, mwereke abareyo ko bakiri hasi cyane, bakiri hasi cyane. Hari ikiganiro gishize twigeze gukora, abafana ba APR ari uruhuri, ari urujya n'uruza, bimwe byo bita urujya n'uruza rwose, buzuye bameze buzuye cyane, bameze nk'isoko. Ndavuga ati rwose epi hejuru cyane, abafana bayo bubahwe cyane. Ariko muri iyi minsi bari kutwihisha cyane, ntabwo bari kuza, ntabwo muri gukanda subscribe, muri kuba duteza rwose, muri kuba duteza. Ariko reka nizere ko mugiye kubikurikirana, ubundi mugakanda subscribe, ibintu bikarushaho kugenda bimera neza cyane. Muri epi ibintu bimeze neza cyane. Ikipe ya APR kuri uyu munsi yakoze icyo bita imyitozo ikomeye cyane. Kuri uyu munsi kandi abakinnyi bose uretse umutaramu bita uriya Omer Togi, umutaramu w'umunya Cote d'Ivoire ugomba kwatakira ikipe ya APR, nawe ugomba gutangira imyitozo ku munsi w'ejo. Abandi bose bakoze imyitozo. Mbere y'uko bajya mu myitozo ku kibuga babanje kujya muri piscine. Amafoto yabo ndaza kugenda nyabereka neza cyane, cyangwa se munyarukire kuri page ya Facebook, musure page yitwa APR FC Zone 1, murebe amafoto aba ameze neza cyane. Mukunzi 138 nawe tumusuhuze cyane, nawe ameze neza cyane kandi abagenda badondosha icyo bita amafoto yose yose agenda abageraho neza gatanu kuri gatanu, ibintu bikarushaho kugenda bimera neza cyane. APR rwose yibereye mu cyo bita ukwezi kwa buki, nyuma y'uko isoko ry'igura n'igurisha irishyizeho akadomo, kandi bishimira bamwe mu bakinnyi basinyishije, bavuga bati rwose ubu ngubu nibwo mwajya mwabona iyo bita APR rwose nibwo mwajya mwayibona. Nanone nkibaza ngo APR ni ikipe ikomeye, ni ikipe nziza, ni ikipe y'ubukombe, ariko akandi kantu nabonye kari gushidikanywaho ni ako kuvuga ngo ese APR byavugwaga ko ishobora kujya gukorera icyo bita umwiherero cyangwa se pre-season hanze y'u Rwanda, ariko hakaba harimo kuzamo akantu k'inkomyi cyangwa se k'imbogamizi gato kari gutuma ikipe ya APR idashobora kwitabira pre-season yagombaga kujya gukorera muri Maroc. Ku makuru nari mfite ni uko ikipe ya APR yagombaga rwose kwerekeza muri Maroc kujya gukorera pre-season, igakina imikino y'inshuti n'ama ekipe yaho. Murabizi muri Maroc hari n'andi ma ekipe menshi ya hano mu karere cyangwa se no muri Afurika kandi yagiye atandukanye ajya gukorera pre-season, ikipe ya APR ikaba yabona imikino ya gishuti. Ariko ikintu nabonye ni uko rwose bishobora kuba byasubiye urudubi. Amahirwe menshi rwose ikipe ya APR yagombaga kwerekeza muri Maroc, ariko bishoboka ko rwose ubuyobozi bushobora kuba bwafashe umwanzuro w'uko bagomba gukora imyitozo mu Rwanda, imyiherero yose bakayikorera mu Rwanda. Ikirungi yagiye kubera icyo bita operasiyo karabutaka yo gutegura uburyo bagiye kwitabira imikino nyafurika, uburyo shampiyona bagiye kwitegura, ndetse hagiye kuba icyo bita operasiyo igomba guhuza ubuyobozi n'abatoza, abakinnyi bo bakazazamo nyuma, yo kureba ese ni igiki twakora tukaba twakubaka ekipi ikomeye cyangwa tugapanga ekipi ikomeye, kuko abakinnyi bakomeye twarabaguze. Noneho igisigaye ni umutoza n'ubuyobozi ni ukuganira bakareba ngo ese noneho dukwiriye kuzana inde, ese ninde ukwiriye kuba yakisanga muri 11 bagomba kujya babanzamo. Ibintu byose bigiye gupangwa, umugambi ukomeye cyane wo gucura APR. APR bagiye kuyicura rwose ngo muri iki cyumweru umutoza agiye gukoresha imyitozo, ubundi azane icyo bita urutonde rw'abakinnyi yabonye bigaragaje bameze neza cyane. Ubundi abandi bose ntimutungurwe no kubona hari bamwe mu bakinnyi ikipe ya APR yaguze batijijwe muri Marine, abandi bagatizwa mu ikipe ya Kiyovu Sport. Sinzi niba icyo kintu mucyumvishe. Ikipe ya APR ishobora gufata abakinnyi batari munsi ya batanu ikaba yabatiza muri Marine ndetse na Kiyovu Sport, ikabagabanyamo rwose, ibintu bikarushaho kugenda bimera neza cyane, ikarushaho kugumana abakinnyi bari ku rwego rwo kuba bakina muri APR, kugira ngo n'abatabona umwanya wo gukina babashe kuba bagenda bakerekeza hanze ya APR, bakaba bareba uburyo. Bagenda bigaragaza neza cyane 5 kuri 5, ibintu bikarushaho kugenda bimera neza cyane. Ariko abafana ba APR, akandi kantu ndi kubona rwose ni uko hari abambazaga bati: "Ese rutayizamu bimeze bite?" Imibare ntabwo abantu bigeze bayicamo cyane. Ikipe ya Rayon Sport yajemo nk'imbogamizi, ituma ibitangazamakuru bitasesengura cyane. Mbararikiye ikiganiro kizakurikira iki ngiki. Ikiganiro kiri bukurikira iki ngiki rwose ndabibararikiye, ndabanyurira mu cyo bita statistique z'uyu mutaramu, turebe uburyo bimeze, turebe ibyo yakoze, turebe n'icyo abafana b'ikipe ya APR n'abakunzi bayo bamwitegaho, kugira ngo turebe uburyo nyamukandagira yagenda yigaragaza, ibintu bikarushaho kugenda bimera neza cyane, ibintu bikarushaho kugenda biba amata n'ubuki muri APR, ikipe y'ubukombe.